Itangiriro igice cya mirongo itatu. Abaja babyarana na Yakobo. Rasheli abonye yuko atabyaranye na Yakobo agirira mukuru we ishyari, abwira Yakobo ati: mpa abana nutabampa simbaho. Rasheli yikongereza uburakari bwa Yakobo, aramubaza ati: ndi mu cyimbo cy'Imana se, ko ari yo yakwimye imbuto iva mu nda yawe? Aramusubiza ati: dore umuja wanjye Biluha, umugire inshoreke kugira ngo abyarire ku mavi yanjye, nanjye mbonere urubyaro kuri we. Amushyingira Biluha umuja we, Yakobo amugira inshoreke. Biluha asama inda abyara na Yakobo umuhungu. Rasheli aravuga ati: Imana inciriye urubanza, ndatsinda kandi inyumviye, impa umuhungu, ni cyo cyatumye amwita Dani. Biluha umuja wa Rasheli asama inda indi nda abyara na Yakobo umuhungu wa kabiri. Rasheli aravuga ati: nkiranije mwene data gukirana gukabije, ndamutsinda, amwita Nefutali. Leya abonye yuko yerekeye aho kubyara, yenda Zilupa umuja we, amushyingira Yakobo. Zilupa umuja wa Leya abyarana na Yakobo umuhungu. Leya aravuga ati: mbonye umugisha, amwita Gadi. Zilupa umuja wa Leya abyara na Yakobo umuhungu wa kabiri. Leya aravuga ati: ndahiriye kuko abakobwa bazanyita umunyehirwe, amwita Shela. Mu isarura ry'ingano, Rubeni ajya mu gasozi abona amadudayimu ayazanira nyina Leya. Rasheli abwira Leya ati: ndakwinginze mpa ku madudayimu y'umwana wawe. Nawe aramusubiza ati: kuntwara umugabo biroroheje, none urashaka kuntwara n'amadudayimu y'umwana wanjye? Rasheli aramusubiza ati: none iri joro arakurarira, numpa amadudayimu y'umwana wanjye. Yakobo nimugoroba ava mu rwuri, Leya arasohoka aramusanganira, amubwira ati: ukwiriye kundarira kuko ntanze amadudayimu y'umwana wanjye ho ibihembo. Amurarira iryo joro. Imana yumvira Leya, asama inda abyarana na Yakobo umuhungu wa gatanu. Leya aravuga ati: Imana impaye ibihembo kuko nashyingiye umugabo wanjye, umuja wanjye, amwita Isakari. Leya asama indi nda abyarana na Yakobo umuhungu wa gatandatu. Leya aravuga ati: Imana impaye impano nziza, noneho umugabo wanjye azabana nanjye kuko twabyaranye abahungu batandatu, amwita Zebuloni. Hanyuma abyara umukobwa amwita Dina. Rasheli abyara Yozefu. Imana yibuka Rasheli iramwumvira, izibura inda ye, asama inda abyara umuhungu ati: Imana inkuyeho igitutsi, amwita Yozefu. Ati: Uwiteka nyongere undi muhungu. Yakobo ashaka gusubirayo. Nuko Rasheli amaze kubyara Yozefu, Yakobo abwira Labani ati: nsezerera ngende njye iwacu mu gihugu cyacu, mpa abagore banjye n'abana banjye nagutenderagaho, nigendere kuko uzi gutenda nagutenzeho. Labani aramubwira ati: icyaba kugiraho umugisha, kuko nahanuye yuko ari ku bwawe Uwiteka yampereye umugisha. Ati: nca ibihembo nzaguha, nzajya mbitanga. Aramusubiza ati: uzi uko nagutenzeho, kandi uko amatungo yawe yabaye nyaragira, kuko ayo wari ufite ntaraza, yari make, none yarororotse aba menshi cyane. Uwiteka yaguhaye umugisha aho naganaga hose, none nzabona ryari ibitungisha urwanjye rugo? Aramubaza ati: nzaguhemba iki? Yakobo aramusubiza ati: ntacyo uzampemba, ahubwo nunkorera iki, nzongera nkuragirira amakumbi, umukumbi nkurinde. Uyu munsi ndaca umukumbi wawe wose, nkuremo intama z'ubugondo zose n'iz'ibitobo zose, n'intama z'ibikara zose, n'ihene z'ibitobo n'iz'ubugondo, zimwe zityo zizaba ibihembo byanjye. Gukiranuka kwanjye kuzamburanira gutya. Hanyuma nuza kwitegereza,
ibihembo byanjye biri imbere yawe, ihene yose itari ubugondo cyangwa igitobo, intama yose itari igikara, nizimbonekaho uzazite inyibano. Abana aramusubiza ati, nkunze ko byaba bityo. Nuko uwo munsi arobanura amapfizi y'ihene, ibihuga n'inyagazi z'ubugondo n'iz'ibitobo zose, ihene yose ifite ibara ry'umweru n'intama z'ibikara zose aziha abahungu be. Hagati yabo na Yakobo ashyira urugendo rw'iminsi itatu. Yakobo aragira imikumbi ya Labani isigaye. Yakobo yenda uduti tw'imirebeni tubisi n'utw'imiruzi n'utw'imyarumoni, adushishuraho amabara maremare asa n'imisengo agaragaza umweru wo kuri two. Ashyira uduti yashishuye ku bibumbiro byo ku mabuga aho imikumbi iri bunywere zarindaga uko zije kunywa. Imikumbi yarindiraga imbere y'utwo duti, zikabyara iz'ibihuga n'iz'ubugondo n'iz'ibitobo. Yakobo akarobanura izivutse, akerekeranya izo mu mukumbi wa Labani n'iz'ibihuga n'iz'ibikara, agashyira imikumbi ye ukwayo, ntayiteranye n'iya Labani. Kandi uko inziza zo mu mukumbi zirinze, Yakobo yashyiraga twa duti ku bibumbiro imbere y'umukumbi, kugira ngo zitegere hagati yatwo. Ariko zaba mbi hadushyireho, bituma imbi z'ibiza Labani inziza zikabiza Yakobo. Umugabo agwiza ubutunzi cyane, agira umukumbi mwinshi n'abaja n'abagaragu n'ingamiya n'indogobe.